Mwaramutseho mwe mwese bakunzi ba Razo TV Show. Muri uyu mwanya rero tugiye kubagezaho amwe mu makuru rwose tubazaniye ya mu gitondo. Tugiye kubabwira byinshi cyane biri kugenda n'ubundi bivugwa muri iki gitondo. Imwe mu mirwano yaramutse mu rukerera yabaye mu bice bya Rubaya ndetse no mu nkengero za Rubaya, ubwo n'ubundi ni muri Sake. Tuyaje tubibaramburire byose rero. Ibirombe by'amabuye y'agaciro Kongo yanze kubihara, yanze kuva ku izima rwose. Hano hari amabuye y'agaciro menshi cyane. Muri Rubaya haraye haba deployment ikomeye cyane, abasirikare ibihumbi n'ibihumbi baraye barunzwe hano Sake kugira ngo bazindukire muri iyi mirwano. Baza bataka agace ka Rubaya rwose, intare za Sarambwe zabambuye ku munsi w'ejo ndetse na Bihambwe. Ubwo rero tugiye kubavira muzini muzingo, tubabwire ese ubundi iyi Rubaya kubera iki Kongo ikomeje kuyishaka cyane, ese intare za Sarambwe ziraza kuba zemerana yo kuyitakaza gutyo gusa, kubera ko twabonye ko agace zamaze gufata zidashobora gusubira inyuma habe n'isegonda. Imiripuko rero yakabyukiyemo yose tugiye kuyibatangirira neza cyane. Tubabwire uko byatangiye ndetse naho bigeze kugeza magingo, abasirikare bamaze gufatwa, intwaro zimaze gufatwa ndetse yemwe n'abakomeretse n'ibindi bigiye bitandukanye, byose turaje tubibavira muzini muzingo. Twizere ko mumeze neza rero mu bice bigiye bitandukanye aho mugiye muherereye hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ubwo turahera mu burasirazuba tubasuze cyane, tubabwire ngo mukomeze kugira akazi keza bagatangiye, namwe mutaragatangira twizere ko ibintu biri buze kugenda neza. Reka dusuze abo mu mujyi wa Kigali, dusuze mu majyaruguru, majyepfo, burengerazuba. Mwese twizere ko muri tayari mwiteguye kuza kuba mukurikirana aya makuru yacu gatanu kuri gatanu. Dushimira n'abantu batwandikira ibitekerezo byabo, tucishamo tukabisoma. Ubwo rero muri studio n'ubundi mbyutse kuri mikro ya mbere ndi Krovisi, ndi kumwe na mugenzi wanjye Bwana Eddie aka Katusha. Katusha, warayutse noneho? Naraye neza, meze neza. Ubwo reka nifurize umunsi w'abakozi ku bantu bose bari ku murimo. Natwe twihereho turi abakozi. Mutwifurize umurimo mwiza muri comment. Batwifurize umurimo mwiza. Ubwo namwe mwese rero mufite akazi uyu munsi musanzwe mukora akazi keza. Kandi nanone umunsi mwiza w'abakozi mwihembe pe. Muba mwakoze. Aba bosi bakire, mwamwakoze. Muba mwakoze cyane. Kugira ngo urugamba rube rurangire nuko M23 iba yakoze n'ibindi bigiye bitandukanye. Nawe ufite abakozi, wowe mu bosi, wowe mukoresha. Uyu munsi ubahembe rwose, dore ni ku ya mbere. Ubahembe. Asubundi wanabaremeye. Wowe bashije. Kubahemba ni inshingano zawe. Ahubwo nimba baragukoreye neza ukunguka, baba kubisa ka bonus uri mu nagafanta. Ubwo rero twizere ko aba boss tubwira batwumva n'abantu bose. Namwe mujya mu ma restaurant n'ama hoteli, udutips rwose ku muntu ubugwaye aga service keza, mujye mukarenza rwose, biba ari ingenzi ku buryo bimutera motivation yo gukomeza gukora neza cyane. Yego, asigara akora neza kandi abikunze, kandi nigarutse nawe. Ubwo rero ni muri urwo rwego twiyemeje natwe kuzajya tunashimira abantu batwandikira ibitekerezo mu makuru yatsambutse. Ubwo utwanyarukira kuri comment zabanje cyangwa turaza kuba tubasuhuza? Twanazinyarukira ariko da. Twaza kuzinyarukiraho kugira ngo tubanze dushimire burya abantu babafashe umwanya wabo bakitanga bakatwandikira kuri megabytes zabo rwose, bakavuga ngo reka tubashimire bano bantu batugezaho amakuru meza. Natwe tuba tugomba kubereka ko rwose twabihaye agaciro mu by'ukuri kugira ngo mutazagira ngo ntabwo tuba twabibonye. Tuba twabibonye rwose. Turi maso kandi tuba turi tayari. Kuryama ni gake. Kuryama ni gake rwose. Nawe kuryama ni gake kandi bigomba kuba nk'ihame cyangwa se bikaba nk'ibimugenga, kuko nyine gukora ntago bisaba igihe. Cyane rwose. Ubwo rero duhere kuri uyu watwandikire ngo bonjour bravo M23, nubwo nta zina rye ririho, ariko natwe twagusuje cyane igitondo cyiza bwana nyakubahwa.
tujye kuwundi nawe wanditse bravo mu 23 tukamanuka no kuwundi wanditse ngo mutubwire amakuru y'ukuri murabizi kariyo tuba tubazaniye rwose niyo mpamvu mwa mwarahisemo uyu muyoboro tukamanuka twabwiye mujye mudushyiraho n'amazina yanyu ariko tubasuhuze undi noneho yanditse ati muri South Africa misiyo Tanzania niyo itsashatse gutanga inteko ivuga ko ngo ziri muri Monisco iziri muri Monisco zihagije ubwo yashatse kuvuga nyine ko ariyo itarashatse gutanga abasirikare bayo muri Monisco ivuga muri East Africa ivuga ko abari muri Monisco icyo gihe bari bahagije barabyibuka mu kwezi kwa mbere ko yahise ikoresha abari bari muri Monisco abandi baje kubongeramo nyuma ubwo rero uwitwa Musanze Kigali nubwo niko yiyise yavuze ati mutubwire amakuru kuru rwose ubwo natwe nicyo kituzinduye muri iki gitondo kukugezaho aya makuru uwitwa Gitega ubwatuye ku Gitega burahari wenda niko yashatse kuvuga yavuze ati mwikwirushya amuvuga rwose amazina ahubwo mutubwira makuru amazina ubwo yarashatse kuvuga amazina yabo turi gusuhuza ya yavugaga ya amazina yaba nubapfiriye ku rugamba za wasarendo aba bazarendo rwo harababifuza ko tubavuga rwose bamenye ko nk'abantu baba bariciye ababo kavuga ati buriya nshobora kumva amazina ry'umuntu wanyiciye cyangwa wansahuye nanjye nkishima havuga ati bamoreye niyo mpamvu hari imwe na rimwe aba ari ingenzi kujya tunababwira tumwe mu tudetaye nk'utungutu ubwo rero ndizera ko abantu bose mwatwandikiye n'abatwandikiye mu makuru yatambutse mwese twabasuje cyane twabiyegereje reka dutsangire n'amakuru yacu tubabwira ngo noneho duhere muri sake na rubaya bwana Edi yego duhere muri sake na rubaya amakuru yaramutse muri iki gitondo nuko imirwano yatangiye mu masaha y'urukerera hano ingabo za Kongo zazindukiye mu gace zaraye ubundi muri Saki noneho zitazitegura gutera muri rubaya bitewe n'amabuye y'agaciro menshi cyane aherereye muri aka gace ka rubaya hari ibirombe bigera kuri bitatu twabibabwiye ni ibirombe bifite kinini bivuze ku bukungu bwa Kongo ndetse no ku bihugu bimwe na bimwe byagendaga bicukura n'amabuye y'agaciro ubwo rero Kongo yavuze ati ntabwo dushobora guhomba bino birombe akibimenya uwo bita umukuru w'igihugu yababwiye ati muraburi iki sinumva ibyo jambo mumbwira ngo birabirombe babifashe yego ibyo bintu naje kuba mbigarukaho mu masaha ya nimugoroba nyuma yo kumenya ko hano muri ibirombe harimo ibice bahaye igisirikare cy'u Burundi kizajya gikuramo amafaranga Republika Iharanira Demokarasiya ya Kongo yagombaga kubishyura n'ubundi muri imisiyo nibyo rero bisa naho biri buze gukomeza gutuma n'ubundi ingabo za FARDC zikomeza kugenda zisatira ibi bice n'ubundi kandi mu byukuri n'ubundi ibi bice navuga ko ijana ku ijana ntago byaba bitekanye kuko nibyo bitekanye amabuye menshi ibirombe byinshi ubwo rero uramutse ubirekuye gutyo mu buryo bworoshye hari igihe byagorana wa muntu kubona ubundi mwanya cyangwa se ikindi gihe cyo gutuma bagerageza bongera kwigarurira cyangwa se uhaye agahenge M23 tumaze kubona ko igice yafashe agahenge ntabwo yahava izi ngabo za FARDC ziri gushaka gukora yaba muri deployment bari kugenda bakorangira ngo nijoro twaje kuba tubigarukaho deployment ziri gukorwa zone nyinshi n'ubundi birateganywa ko hano hantu hashobora kuza kubera urugamba nk'ibisanzwe ariko mu by'ukuri reka twitege ko abaturage nabo babizi babe batuje rwose babe basubiye ahantu hatekanye kugira ngo batongera guhura n'ibibazo kandi bibuke ko umunsi w'ejo umuntu umwe yarapfuye muri urugamba w'umusivire ndetse abandi bagera kuri batanu barahakomerekeye ubwo rero aka gace twabasaba ko muba mwegeye hirya yako kuko n'ubu kazindukiyemo ibiturika biremereye cyane abasirikare ba FARDC bazindukiye mu gisa na sharingi aho batinye noneho kwegera ahari ingabo za M23 bitewe n'ibintu babakoreye ku munsi w'ejo zarabari basezira bacucuma zibacucumira mu birombe ku misozi hose ubwo rero muri iki gitondo bashobora
bashushe n'abajya kure cyane ahubwo bakoresha intwaro zirasa kure zirimo na BM mu rwego rwo kwirinda ko bahura head to head izina rizasarambwe bakoresha imbunda ntoya kuko M23 ntihusha ubwo rero bazindukiye rwose mu mirwano iremereye cyane ariko ntabwo imaze akanya kanini ariko nubundi turacyakomeje kubona ama deployment menshi cyane bitewe n'uko bita Tshisekedi nta jambo ashaka kumva rivuga ko M23 iri gukontrola ino rubaya. Abasirikare benshi cyane rero bakomeje kwimena muri ibi bice byegereye hafi ya rubaya muri sake rwose barimo bararundayo abasirikare ni mu buryo rwose bugaragara ko hari buze kwirirwa urugamba ruremereye cyane bitewe n'abasirikare bari kuzanwa ahangaha n'igikoresho cyinshi cyane. Ubwo rero abasirikare rwose ba FARDC kuri uyu munsi bashobora kuza kongera guhurika cyangwa guhura n'ibyo bahuye nabyo ku munsi w'ejo bakubitwa inshuro bahondagurwa bikomeye cyane. Nizere ko intare za sarambwe nazo zifunzemo bwuma ziteguye kuza kuba zirinda abaturage ndetse n'aka gace ziri buresiste ku buryo nta na santimetero n'imwe bari buze kuba batakaza abari hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye. Bose rero abaye mu Ventura batangiye nabo kuzanwa muri aka gace. Abari mu bice birimo umutekano bari kugabanywa boherezwa nabo muri ibi bice. Ubwo kuri ku mpande zombi hari ama deployment agiye atandukanye bwana yete. Yego nibyo koko ku mpande zombi hari ama deployment agiye atandukanye. Ibi ngibi n'ubundi biri kugenda bigaragaza ko ahantu n'ubundi ntago hatekanye habe na buke. We n'igishobora kuza kuba mu masaha ari imbere nuko ukomeza kwirwanaho n'ubundi kwa 23 nkuko ku munsi wejo yirwanyeho gerageza gutuma n'ubundi ingabo za FARDC zitagera muri ibi bice. Nyira ku munsi wejo ko yabikoze yahise inakubita inshuro abagabo iraberekeza ibaherekeza ibaherekeshuje umuriro bakomeza abajya n'ubundi mu bice bitandukanye bya sake bagenda bahunga. Ibi rero byaje kuba bituma uduce twinshi bagenda badutakaza ariko n'intwaro nabonye rwose bari kuzikorera deployment bari kuzizana mu buryo ubudasanzwe. Ntekereza ko mugani urugamba rwo ruraza kuba urundi rugamba ruraza kuba hano hantu haraza kwirirwa hari ibintu bikomeye cyane by'imeripuko. Ubwo rero ku mpande zombi nta n'umwe ushaka kuza kuba atakaza uru rugamba cyangwa se nta n'umwe ushaka guhara kano gace bitewe rwose n'ikiswe ibirombe bihari hano byari bisanzwe cyane cyane birimo n'ibihugu by'amahanga byacukuraga byari bifite amakampani acukura aya mabuye y'agaciro. Ubwo nayo batatse Kongo barababwira ati nimba twaraje hano mutwijeje ko hari umutekano kugira ngo natwe tubafashe gutunganya n'umawe y'agaciro muturindire umutekano kandi nimudusubize ibirombe byacu twasinyanye amakontara avuga yuko tugomba gusinya gucukura ya mabuye y'agaciro igihe kirunaka none barahatwambuye. Ubwo rero hari ibihombo bigiye bitandukanye ku ruhande rwa Kongo ndetse n'aya makampani y'ibihugu bitandukanye bikomeye byari bisanzwe bicukura amabuye y'agaciro muri rubaya. Abasirikare ba Kongo b'abajenerali bari bafitemo akaboko karemereye cyane muri ibi birombe nabo ubwo urumva ntabwo bakemera guhara bino birombe bitewe n'uko ibi birombe bikomeje rwose kugenda bivugisha amangambure abo ku ruhande rwa FARDC. Biragoye ko bakemera guhara bino birombe kuko bifite byinshi bivuze bifite kinini bivuze. Wende icyo ntekereza icyaborohera no gukomeza kujijisha Felix Antoine Tshisekedi nk'aho bari ku rugamba kandi mu by'ukuri badahari nk'uko bakomeza kugenda babigenza n'ubundi. Ariko nuni muri rusange amakuru agihagaragara Felix Antoine Tshisekedi mu gihe yarari muri Repubulika yarari mu Faransa ibi nibwo byabaye. Emmanuel Macron amuganiriza amubwira ati rwose uko bimeze ukwiye kuba ugira ibyo ukosora nawe kugira ngo hagire icyo tugufasha n'ubundi ariko mu by'ukuri ntago babihaye agaciro mu buryo budasanzwe. Ariko twerekeje mu mujyi wa Goma safisha mujyi wa Goma irakomeje gahunda rwose yo gusukura uyu mujyi wa Goma irakomeje aranamabandi baje kuba bicaza hasi aranamabandi baje kuba bafasha nibo bayahaye icyuho ubwo rero bihaye akazi kuri urundi ruhande
kuko nimba baremeye ko bakorana n'ibyihebe urabyumva bakemera gusinyana amasezerano na za Codeco za Mayimayi n'abandi bahita baboneraho bakavuga ati nubundi natwe reka dushinga umutwe w'amabandi turebe ko natwe bazadutekerezaho bagatangira gukora ibi bikorwa by'urugomo nk'ibyo ari amabandi yakoraga ubwo bahaye icyuho andi mabandi ndetse n'indi mitwe kuba yavuka ikora ibikorwa nk'iby'iyi yindi yasinyanye amasezerano na Jean Pierre Bemba kuko babonye ko nta kibazo cyo muri Kongo cy'amabandi babonye ko Kongo yitaye kugwangana na Mouvetru ahubwo amabandi bayahaye intebe ubwo rero niyo mpamvu azakomeza no kuvuka andi mabandi mashya ndetse ibikorwa by'ububandi bizakomeza kwiyongeraho kugira bigabanuke igihe cyose bataragabanya cyangwa se batararekera gukorana n'indi mitwe yitwaje intwaro n'iyindi zakomeza kubaho icyatumiye imitwe yonyine itabaho nuko barekera gukorana n'ubundi na ziranye shyamba zindi zitandukanye kuko ngubu mubafashe bakababwira ati se ibikorwa dukora bitandukanye n'ibya Codeco nibi aba ni abantu 17 n'ubundi bafashe urumva ari abantu benshi n'abantu benshi urumva umujyi wago mumaze kuzuramo indiri z'amabande ndetse ibikorwa by'ubwambuzi bwihebe byariyongereye kandi byatewe n'ubutegetsi bwa Kongo n'ubundi kuko ntabwo wambwira ko urafatanya na FDLR Mayimayi za Nyatura n'ibindi bitandukanye ngo abandi babure guhita nabo baboneraho batangire kwishora muri ibi bikorwa nk'ibi ngibi yego urumva ko ni ibintu bidasanzwe nyine gukomeza kwishora mu bikorwa nk'ibi ngibi nyine bijyanye no kuba abangiza umutekano w'umujyi wa Goma ariko n'ubundi umutekano n'ubundi ntago wapfa kugaragara n'ubundi mu gihe hakomeje kugenda hagaragara abantu bagiye bafite intwaro mu buryo budasanzwe cyangwa se mu buryo batazihawe ubwo Kapenda Commander Foster nyuma yo kugira amahirwe yo kuba atirukanwe cyangwa se adasezerewe ku buyobozi akomeje kugenda agerageza kugira ibyo akorosora cyangwa se akora kugira ngo byibuze umutekano umwuka mwiza ugaruke mu baturage ayoboye ariko n'ubundi ntibirakunda ijana ku ijana turi kugenda tubona ba Lieutenant na Colonel Nkangirome Njiko Kayiko nawe ugenda agira byinshi akora agaragaza duce tw'amabandi aherereyemo ariko ibyo byose nta gihamba itanga ikintu cyabaho kugira ngo basukure uyu mujyi wa Goma nuko bakambura intwaro zose bahaye za Wazalendo n'inyeshyamba kuko Wazalendo n'ubundi sitandukaniye n'amabandi za Mayimayi zitandukaniye n'amabandi za Codeco zitandukaniye n'aya mabandi bafashe ko ibikorwa bakorera muri za Ituri za Beninande atandukanye n'ubundi ari byo yano mabandi ari gukorera hano muri Goma ubwo nta kinyuranyo gihari ahubwo n'ubundi bakabaye bareba icyatumye yano mabandi yiyongera muri uyu mujyi wa Goma aho kugira ngo baze kurwana no gufata aya mabandi n'ubundi n'ayandi azavuka ku bwinshi kuko twabonye ko harimo n'abagore b'abafandi cyangwa b'abajenerali bakoresha intwaro z'abagabo babo nabo mu bikorwa nk'ibi ngibi ni ikibazo kigaragara rwose ko muri Kongo ikijyanye n'intwaro nta gaciro baha intwaro bamaze gusisuzugura bumva buri wese yafata intwaro kandi ni ibyazanwe na Kongo gufata intwaro ukazinyanyagiza mu baturage ngo bajye kurwanya Mouvetru byatumye badaha agaciro intwaro hano mu Rwanda umuntu ashobora no kubona intwaro rwose no kuyikoraho kikaba ikibazo bitewe n'agaciro tuyiha no kuyitinya ariko muri Kongo umuntu wese aba yumva gufata intwaro akaba yajya kwiba ari ibintu byoroshye cyane niyo mpamvu rero iki gikorwa cya Safisha Goma kizanagora abantu bayobozi b'umujyi wa Goma ku buryo bukomeye cyane kandi kwikemura rega bizabagora byo koko ni ibintu tumaze gusa naho tubonesha amaso yaba mu byo bagenda bakora nabo bafashe nabo ntibemera ijana ku ijana bya bindi ariko naje kuba mbona hano umugabo uyu mugabo witwa Yannick Chilola Chisola uyu nguyu akaba ari umunyapolitike n'ubundi wo muri Alliance Fleuve Congo yaje kugira icyo atangaza kuri byinshi bitandukanye n'ubundi byabereye kuri uyu mugabo
nubundi wa uyu mu cardinal uyu mu cardinal wa Kongo Ambongo avuga ati hivuze ukuri nuko bigenda nawe biraje bikubeho cyane rwose mu Rwanda niho bakunze kuvuga ngo iyo ufashe ibuye ukayitera mu ntoze mumbwa ngo iyimotse niyo buhamije rero muri Kongo naho cardinal yavuze amagambo mu byukuri yibiriho yibiri kuba ariko atangira gukurikiranwa ubwo rero nta kindi kiri muri Kongo usibye kuhonyora uburenganzira bwa muntu yaba nibikorwa n'abayobozi ubwabo kurinda ujya kuvuga ngo ugiye gufata amabandi mbere na mbere nawe ubwawe uri gukora ibikorwa bimeze nk'ibya bandi umuntu avuga ijambo gahita wihutira kumufunga umuntu atangaza ukuri gahita wirukira kumufunga wirirwa urenganya abanyapolitiki mutavuga rumwe n'ubundi binabyo biba bimeze nk'ibikorwa n'ubundi bya kibandi kubera ko ubundi igihugu cya Kongo cyakabaye kirangwa no kwishyira ukizana kuko bavuga ko ari Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe cyose rero demokarasi iri he mu gihe umuntu ari kuvuga ijambo kamufunga kugeza amagingo aya nabonye muri ibi bice bya Rubaya mu birombe nta muturage n'umwe urimo bamaze kuba babitekanisha irango nabyo turaza kubigarukaho tunabibereke ariko muri ibi bice n'ubundi nabonye abaturage bose bacukuzwaga bitagendeye n'ubundi mu bitagendanye n'ibyo bahembwa no mu buryo bwa bundi bw'ubucakara kuko babakoreshaga nk'abacakara ibyo byose byashyizwe ku ruhande aba baturage batashye rwose abaturage rero babaye bagiye mu rugo kugira ngo aka gace kabanze gatuze bura M23 ni maragu kuzana umutekano cyangwa se niyongera kuba ihaturisha neza mwanzi yamaze kuhava abaturage bakoraga muri ibi birombe bazagaruka noneho ubundi bakoraga nk'aba nimba ari abayedi baba bayamahanga ubwo rero Kongo batanahembwa neza M23 yo ikintu izakora izabazana noneho bakore noneho nk'abikorera kuko aya mabuye y'agaciro n'aya bakongomani noneho nabo babona amafaranga ahagije bareke ko pana kwirirwa bakorera abandi bahembwe n'ica n'ikize kandi aya mabuye ari n'ayabo bavukiye muri aka gace ubwo rero byibura bazajya babashyiriraho saleri nini cyane ku buryo umuturage azajya rwose avuga ati M23 iragahora ku isonga M23 iragahora ku isonga ibikoresho byo bagiye bafata ni byinshi cyane bwana Clovis ngira ngo urabibona ko ibikoresho ari byinshi cyane mu buryo budasanzwe mu buryo bugaragaza ko ubundi hari naringize ngo nibyo yene diti nyabonye ne diti iri ku mabuye y'agaciro bashakaga kubeshya ko nyine ngo RDF ngo yatwara ubu nari editi hano RDF ari kugaragara F gusa kubera nyine bayishyize ku butaka abizi ko ikintu cyanditse ku kintu biba bigaragara ko cyanditseho kiba gifasheho nyine ubu bibona wenda hawe ushobora kugira ngo nibyo arika ku musozo wabyo urabona ko ari utuntu bometseho ahangaha urabona wagira n'agapapiye kora utuntu dukarito niho wagira ngo n'agapapiye kora ahubwo ahangaha urabona ko ari editi ku mashini banditseho hanyuma ahangaha bahageze byanga kujya kwa kundi ijambo riba rimeze ntiwabasha kuricurika ngo rise naho rifasheho neza ahubwo se urabona ahantu bayashyizeho urabona ari butaka bugaragara ko bucukurwamo basi kutubwe ngo niho yayacukurira ibyawe nibatwaramo amasasu kandi ibi ngibi nta nubwo biba byanditse icyo ni icya mbere abantu bakomeje kudukorera ibitangaza bashatse kwerekana ko ngo yari amabuye y'agaciro ngo RDF yiba ariko ngiye nahoze mura mbabaza abakongomani bazadusubize iyatwara iciye hehe kuko muri ku mipaka kuko imipaka yanyu ifunze kuki mutabakumira babacaho mureba ibi nabyo ni ikibazo gikomeye cyane ariko umuntu wazanye igihuha rwose yihangane ntakatwereke ibihuha cyane rwose aho hasi Keshiro Keshiro mu mujyi wa Goma sirikare rwose dore nibyo byamubayeho wa FRDC sinzi icyo yarakoze ariko yabyaje kumugenda ishyira gutyo cyane rwose
ibintu bikomeje kugenda rwose biri kuba ku basirikare ba FARDC na ntago bisobanutse ubu bwabo barakubitwa ndetse bakani nabo ubwabo bakaneyeca abo bitakeshiro rero umusirikare baje kumuhondagura na abaturage cyane amabandi na abaturage rekanze ko hari icyo yarakoze byashoboka rega nabo bano basirikare ba Kongo nabo bimereye nk'amabandi wa muntu we ushobora gusanga yagiye gusahura bagahita bamuhondagura bibera muri Kongo wajya ngo ni vampire diaries umugabo uyu muntu muri Kongo hibera y'utuntu wagira ngo ni Hollywood ibyo ninyangira ngo abantu bagiye babibona ari uburyo tugenda dusa na dukwepa rekanze ira video nyibashyirire muri groupe wa muntu ah reka nze nyibashyire muri groupe hari abantu babajemo vuba bambaza ngo ngisenga yo mashusho mwatubwiye ari hehe reka nze nyabashyiriremo noneho mubanze murebe rwose ko ibintu bimeze kubera ko abaturage ba Kongo nabo bariye karungu ntabwo bazakomeza kurebera bicwa n'abasirikare nabo batangiye kwirwanaho yego nabo batangiye kwirwanaho nyuma yuko M23 babyinnye insinzi kugeza kuri ubu ngubu bamaze kuba bazenguruka n'ubundi bibice bamaze gufata kugira ngo babihe umutekano kandi mu byukuri hari igitekerezo nabonye gihari cy'uyu munsi cyuko niba biza gukomera bari buze kongera kwataka n'ubundi uyu muri ibi bice n'ubundi bigiye bitandukanye birimo FARDC ibice bya birimo FARDC nibakomeza kubasomborotsa cyangwa se nibakomeza gushaka kubagaba ibitero M23 nayo burega yarakaye yafashe umwanzuro ko nayo igiye kugitangiza ibitero noneho pana kurindira gutegereza ngo bayatake nayo igiye kujya yimanukira nayo igiye kujya yimanukira kandi n'ikindi kigiye gikomeye cyangwa se kiri gutiza imbaraga aba basirikare n'ubundi baye mu 23 nuko n'ubundi bagiye kongera guhabwa amahirwe yo kongera gusa naho nkurikije ibyo Sekedi yavuze bisa naho agiye kuzongera kwemera ibigando kuko asa n'ubuze aka gace kandi agace kari kamufatiye runini ubwo rero kuza kwemera ibigano biraza gusa n'ibyoroha ukurikije ibyo yagiye atangaza mu bihe byatambutse cyane rwose buriya baravuga ngo nyiri kirimi kibi watanze umurozi gupfa hari igihe ushobora kuvuga ijambo rikakugiraho ingaruka ubwawe kubera ko nka buriya kwifata akavuga ngo nta biganiro yifuzaga kugirana na M23 azatsindwa abibone nawe ko yatsinzwe ko n'ayandi mahitamo afite usibye kwemera ibiganiro noneho atinye akomeze kwihagararaho cyangwa se guhagarara ku byo yavuze mu mafuti kugira ngo ataza kubaseba bigaragare ko nyine ibyo yavuze atakomeje kubikora ariko n'ubundi ibyo yatangaje se kazakora arahira ko ari byinshi byamunaniye n'ubundi ashatse yanakisubiraho ashatse yanakisubiraho ubwo perezida n'ubundi w'u Faransa yamaze kuba arava uyu munsi byari biteganyijwe ko ari buze kuva muri mu gihugu cy'u Faransa kuko ejo mwarabibonye asezerwa n'aba ba Faransa ubwo tukibaza tuti ese araza kugera muri Goma gute nako muri Kinshasa ryari ubwo nabyo turi kugenda tubikurikirana turebe urundi rugendo rwe uko rumeze nibwo turi buze kuba aturugarukaho tubigarukeho neza cyane 5-5 ubwo kandi nako abandi baturage baje kuba bafatwa ariko ibi byo aha reka twihangane rwose ntitubishyiremo bari kubahata ikiboko cya nyacyo na abaturage bo muri Kongo mu by'ukuri ubona ko kugira ngo babone agahenge ni ikibazo gikomeye bari kubitwa n'abasirikare abandi bakakubitwa n'inyeshyamba abandi mu by'ukuri nta hantu ho guhungira bafite usibye mu Venturua yonyine yo kubacungura naho bagize gutya abasirikare ba FARDC nabo babaye nk'amabandi aho bahuriye n'umuturage ni ukumwambura ibye ni ukumukubita ni ikintu kinagaragara ko gikomeje kugenda bibaza ati ubundi gisirikare cy'igihugu ni iki
ni nefari dese yirirwa itubuza amahwemo yirirwa itubuza umutekano cyangwa ni Remu Ventura iturinda cyangwa se itwitangira yego ni ikibazo gikomeye cyane aho ngaba n'abana bakiri bato biragaragara urabona ko ari nabana rwose ba 10 ningahe bakibyiruka bakabaye bakundishwa ahubwo umurimo w'igisirikare abasirikare ba FARDC bababereye urugero rwiza n'abana bakifuza kuba bajya mu gisirikare impamvu hano mu Rwanda abantu babona abantu abana baba bashaka kujya mu gisirikare ku bwinshi n'ukubera urugero rwiza RDF yerekibereka byo byonyine kubona umusirikare wa RDF yambaye iriya teni rwose ububona bimubereye kandi ayidizavinga n'ibintu biba bigiye bigaragara neza ubwo rero FARDC igiye igira no kubayirusha rwose yigire kuri RDF discipline yabo ndabona namasaha rwose yahuje imyambi mushimire cyane bwana Eddie yego urakoze cyane